Che senti per te me? Non conosci. Non esci strano? Non esci. Friggi. Ecco, mio, mio, siamo cadde in città. Non è che io ho il frutto di denaro,
Chamaremos no caixa. Non è stato il bagno, che ti gambe, eh? Il giorno si è impegnato in divertire un po' in giorno perché... Quando fa oggi il tragico materiale, perché del mare... Non è stato carico il gambe. Allo? Ego. Ariko byakemutse. Yego reba. Reba ubu ngubu. Casi ni estaba.
ajya gushyiraho indabo.
victory's won. Even death's cold wave, I will not believe. Sin's got through Jordan, leadeth me. He leadeth me, he leadeth me by his own hand. He leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand. Oh!
Mada data nama na nama mtakatifu. Ndiga sani Yesu Kristo igihe umaze gatatu mumva mtakatifu je imva za bakwemera. Nayo mpamvu imva y'umuntu ihora itwibutsa ko tuzazuka. Gira ubuntu bwawe uhe umuyoboke wawe kurekana amahoro. Uhere umugisha imva ibitswemo umubiri we kugera igihe uzamuzurira umubiri w'iteka. Wowe kandi uzatuma kuzuka tukinjira kwishimana nawe tugusingiza ibyishimo by'ijuru kandi wubaho gutegeka n'iteka ryose. Yawe hejuru izina ryawe ry'ubaho nyuma yayo yongere hose ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ubu n'ubutungu ari byo byose bari kubona mu ijuru. Gutera no gukoshya no gukiza icyaha. Imana ishobora byose yashatse kwihamagarira umuyoboke wayo bitse umubiri we mu gitaka kugira ngo usubire aho waturutse. Kandi kubera ko Yesu Kristo yazutse ari uwa mbere mu bafunze akaba ari nawe uzaba umubiri wacu gusa n'uwe wazutse. Muze dutakambe Nyagasani kugira ngo azazure umuvandimwe wacu, umubyeyi wacu, umugabo wacu, inshuti yacu ku munsi w'imperuka. Azamuzire ku munsi w'imperuka tumushyire mu batagatifu bwami.
Stratton, Ava Marika, Kabakujari, Mujerayo, Ava Homimana, Pachiri, Mapuyese, Mumukamutaka to Fay, Zari, Ukaka Marika, Nukwachiri, Mazi, Wundi Hilbury, the Shira, Amina Lazaro, Wahuzarum Chene, Kizina Gimana Data, Namana.
Murakakanya kuriteho umugabo gushyiraho ngo umva bitse umubiri w'umubyeyi wacu nagira ngo rero tubikore nabyo ku murongo nk'uko twabiteguye kugira ngo mbanze sabe ubufasha nyakwigendera ugire hino ashyireho ururabo
kiraho abana ane bafaturaho bose bakuriye mubizi ari abavandimwe batangiye kugendera bakabaye bari hano ariko ntabwo bahari nabo twabageneye ururabo ariko turajya tureba niweza mu bana umubizi abashe kudufasha arakurikiraho umuryango wa Batiste aranasabaga umwana umwe muri abo bavuye hano yadufasha akarutiza ku kurikizaho umuryango wa Nyamunsi aho umuryango wa Nyirizi Joseph nawo udushyireho ururo arakurikiraho umuryango wa Mbonyinshuti Abraham akurikizaho umuryango wa Ntakiruta Imana Kimwe akurikiyeho umuryango wa Ntakiruta Imana Kimwe ariko nawo urahagararirwa n'umwana umwe muri aba niwo udufashe kudahururwa hari n'umuryango nta mushobora jake
yagasani umuyoboke wawe umwiyereka iteka maze aruhukire mu mahoro yagasani umuyoboke wawe umwiyereka iteka maze aruhukire mu mahoro yagasani umuyoboke wawe umwiyereka iteka maze aruhukire mu mahoro ubabe imana data n'umwana na roho mutagatifu uko bisanzwe iteka ububabe n'iteka ryose nyagasani yezu nawe namwe ushobora byose bahungisha imana data n'umwana na roho mutagatifu mukomere mwihangane mwange no kwemera kandi mwana muhere nyagasani urakoze hakurikiyeho kujya gukaraba n'ijambo ry'uyu munsi turarivugira ruguru hariya aho tugiye gukarabira
mwese nuko abo twari kumwe kuri cyangwa abo tuvanye ariko babibonye tuvuye mu muhango wo gushyingura umubyeyi wacu ubikira sitarata nk'uko mubizi rero muri bino bihe ntibyoroshye ntabwo nubwo twahuriye hano gutya ntabwo twabashije twese kujyayo ariko aka niko kanya twari dufashe ngo tuganire tugire icyo tuvuga ku mubyeyi atuvuyemo uyu munsi ndumva turi bugerageze guha ijambo umuntu wese ufite icyo amuvugaho nk'uko yabanaga n'abantu bose ingeri zose abana bakuru abana bo yajyaga basetsa cyane barabizi kugira ngo rero n'izindi mu magambo dutangire dusaba uri butugezeho amateka ye ahaguruke tubwire umwe mu mateka ya nyakwigendera muri tirasita abakozi ndayisenga nagira ngo nange n'izina ry'umuryango wa sitatoni nongere mbashimire ko mwadutabaye ariko nanihanganishe umuryango muzi umufashe n'abana ababyeyi ntimukomere burya ku isi niko bigenda tubaho ariko igihe cyagera uwiteka akazamugera kigali duhamagaye ntabwo dushidikanya kumwitaba kandi n'abasigaye nabo tugerageza gukomeza kuko ndetse narayoze rero ubundi twagomba kuba turi benshi duteraniye hano ariko bitewe n'ibihe turimo urabona uko tungana hari amabwiriza yuko abantu tutarenga 15 ariko ngira ngo hano baboroheje gakeya byibura hakagira n'abahagera abenshi rero muri hano navuga ngo sitaratoni twari tumuzi kuri bamwe ni mukuru wacu ku bandi ni inshuti yacu ku bandi ni umubyeyi ku bandi ni urungano abo bose rero uko duteraniye hano twaje kumuherekeza kandi twamukunda muri tirasitarata rero yavukiye mu cyahoze ari komine cyanda perefegitura ya butare umurenge kigali bw'inyambo uyu munsi ni mu murenge wa save akarere ka gisagara akagari ka rwanza saratoni yavutse mu gihumbi kimwe 1957 akaba yitabye imana muri 2001 mu by'ukuri yitabye imana yari ageze igihe navuga cyo kumva uburyohe bw'isi ariko no mu mateka ye ngiye kongeramo uburyohe bw'isi yawuciyemo mu gihe imana yamutije nyuma yo kuvukira isaha mu gihumbi kimwe 1957 amashuri abanza yageze isave nyuma yaho akomeza ubuzima busanzwe ngira ngo ibya kera murabizi iyo warangizaga primeri gukomeza ukavuga ngo ngiye muri segonderi ngiye muri iniverisite ntabwo byari byose ahubwo yakomeje mu gushakisha imibereho mu buzima wari yakomereje hano mu mujyi wa kigali mu myaka ya za 70-80 akora akazi k'ubucuruzi nyuma yaho hagati ya 85 yakoze muri SFB hanyuma nyuma ya SFB yakoze muri FAO
ari naho yasojereje ibijyanye no gukora ajya mu kiruhuko cy'izabukuru. Satoni rero muri 1989 yashakanye na nyiramana Arodia, bakaba barabyaranye abana 8 barimo abahungu 7 n'umukobwa 1. Akaba yitabye Imana amusigiye abana 7 b'abahungu. Mu kazi kandi Satoni yaranzwe cyane no gukundana, arangwa no kwita ku bantu, yenda turaza no kugira tujumba mu buhamya. Ariko mu myaka ishize, ngira ngo ari mu myaka ine ishize, muri 2016 niho ubuzima bwatangiye gusaba n'umugora, aho yafashwe n'indwara, yenda baza gutanga ubuhamya nanjye barabivuga. Iyo ndwara muri make twavuga ngo yamuzahaje, kuko ubwo yayikirukaga ntabwo yafashe neza, ariko nk'iyo yari asanzweho yakomeje kugenda arwaragurika. Ariko hamwe n'abaganga nk'uko twese bitugendekera, iyo urwaye abaganga bakakwitaho hakiri kare, urongera ukagaruka mu buzima. Satoni yagarutse mu buzima, ariko mu mpera z'umwaka uko yari asanzwe yivuza, yagiye kwivuza avuyeyo ngira ngo navuga ko ari nka filima itarambyemeje neza, kuko yarebye kwivuza ibitaro. Avuyeyo agarutse mu minsi ya Noheli, ubundi yari umuntu tutamara ukwezi tutavuganye. Yarampamagara arambwira ati navuye gufata imiti meze neza, gutwifurizanyaga Noheli n'umwaka mushya muhire. Ariko nyuma yaho arambwira ati ntanyagiwe nawe n'akavura karanyagira, ati nubwo ntameze neza nari mubwiye ko numva ufite ibicurane meze gutyo. Aravuga ati nta bicurane mfite, ati gusa nakavura kanyagira ibitaro atari kumeze neza nta kibazo. Navuga ati nyuma hirwe uko umeze neza. Nyuma yaho rero baje kumbwira ko uyu yarwaye agiye mu bitaro. Mu bitaro ngerayo ndamureba, murebye nsanga ari umuntu usa n'urembye. Ariko tuvugana ndamusura, nyuma ahavuye arakomeza arijagara, arampamagara arambwira ati meze neza ubu ngubu, tumeze neza n'umwana wari umubaje, ntabwo tukiri kumwe yatashye. Ati ndikarabya ndiha ibiryo ibintu byose ndavugana inyuma hirya. Satoni rero mu minsi ye ya nyuma yari umuntu ukomunika cyane, uganira, navuga ngo mu mibereho n'imibanire ye n'abantu. Ubwo aribyo nasimbutse kera, kuko ubundi ni mukuru wanjye, ariko arandusha imyaka igera kuri 10. Iyo namubonaga rero namubonaga nk'umuntu w'icyitegererezo, umuntu uzi gushakisha imibereho. Turi mu cyaro, yarazaga tukavuga tuti Satoni w'i Kigali yaje. Twari tuzi ko ari w'i Kigali, nubwo tuzi ko ari uwacu, yari Satoni w'i Kigali. Aho hose rero avuga ati mu buzima aciyemo yagerageje kubucamo neza, agerageza kutubera urugero, n'uyu munsi atabarutse yari urugero ku batuye. Nk'uko bivuga rero, Imana yamuduhaye, yaranamukunze, imukunda kuturusha kuko twese yatoreye dukunze. Uyu munsi ikaba ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa mbere, yarahisemo kumwisubiza. Imwisubiza mu by'ukuri ku munsi wa aniveriseri ye, kuko yamaze 25, 24 yari yujuje imyaka ngira ngo ni 63, buri buke atangira 64. Ariko Imana yashatse ko urugendo rwe hano ku isi arusozereza ku myaka 63, hanyuma akajya gukomeza ubundi buzima. Aba rero bavandimwe, nagira ngo muri aka kanya nongere mwifurize iruhuko ridashira, Imana imwereke iteka, aruhukire mu mahoro. Murakoze. Murakoze, umuvandimwe wawe.
nyakwigendera tugiye gucunguza uburyo umwete turebe uburyo tugiye gutanga ubuhamya kuko hari n'abadahari hano basabye kugira icyo bavuga ariko abatekinisiye bagiye kubanza babidutunganyirize neza ariko twaba duhaye umwanya umwe mu bavandimwe be bashiki be araza hano umwe atubwire uko tubwire amwe mu mateka ye duhumure. Murakoze ntabwo byoroshye kubona ibintu bikiriho mu maso havuga turatoni ni umuvandimwe wacu twakurikiranaga mu mavuko twakuze tubana ntabwo twabanye aho akuriye yarangije kwifata ikigali ariko ntabwo yaje ngo agumeyo yarakomeje akajya aza kudusura akita ku mubyeyi we cyane mama aho asigariye wenyine yamwitayeho cyane nta kintu yigeze amubura natwe twese akadusura yamushyira kimwe twakomeje kubana turasurana aho afatiwe iyo mu burwayi numvise njyewe ntangiye guta icyizere yabonaga ko arwaye indwara ikomeye kuzayikira bitazamuje ko nari nsanganye ariko hari igitwaye wanamubona ube wamenya umubabare afite ariko kubera ko iyo nabonaga akanya naramusuraga nkabona nyine ko yihangana ariko yari afite umubabare. None rero igihe kirageze ntabwo nari iwacu twese turi ku icumbi tuzataha tuhaje tujye kuba hanze. Icyo rero namwifuriza nuko umunsi w'iheruka kandi tuzamuha ubugingo bw'iteka. Ikindi nabwira ufasha we n'abana be nuko tuzakomeza kubana kandi tugakomeza gukundana nkuko twakundanaga n'umuvandimwe wacu agiye tukimukeneye. Rero tumwire iteka aruhukire mu mahoro kandi icyo nasaba Imana kinini cyane ni uko twazahura tukongera tukabonana kandi Imana izamuha ubugingo bw'iteka. Murakoze. No kugerageza kwihangana kwibaho iyo nzira ya twese nk'uko twari ikari tubivuga nko korona yababwiraga ubundi umuvandimwe we uri hanze y'igihugu mukuru we we yagize ubuhamya yohereza ubishyize mu magambo agira ngo turebe niba umutekinisiye ari budufashe tumashe kuguma. Murakoze.
Turatene muvandimwe kandi inshuti, twari twizeye ko wakize, naho n'Imana yashaka gusubira mu rugo kugira ngo babe bakubonye uri muzima uko bari bakumenyereye. Ntupfuye urashaje kuko usize abantu, usize umurage mwiza, usize urugero rwiza. Washyikiranaga n'abato, ugashyikirana n'abakuru. Ntawakugeragaho ngo ubure icyo umuha, ryaba ifunguro ryiza, yaba impanuro nziza, yaba inama nziza. Urugo rwawe warukinguriye benshi kandi n'ubwo muri wa butakiri urimo uracyakinguye, ntituzigera twijisha kurugana. By'umwihariko jyewe wambereye umuvandimwe n'inshuti, warampamiye kandi nkuruta, twaganiriye byinshi kandi nta na kimwe nigeze numva hanze. Warampagarariye nk'umukuru w'umuryango muri iyi myaka 27 maze mu mahanga kandi yageze neza. Aho hejuru y'iyi rero abacu hasanze bakwakire kandi badusuhurize, maze mufatanye mugusabire ku Mana kugira ngo urugero rwiza watweretse mwatweretse mu kiriro tuzarukurikize, maze natwe tuzasiga umurage mwiza dusigiye. Bavandimwe, munyemerere ndangije mbashimira mwese uko mwitanze kugira ngo tubashe guherekeza intwari, imfura, inyangamugayo, umubyeyi, umuvandimwe, inshuti zitatumye kwita. Imana yatugiriye neza amategeko yayo 10 yavunje muri imwe yahatse yose urukundo. Ziratumye yatweretse urukundo none natwe twamugaragarije. Turatone muvandimwe kandi inshuti, ruhukira mu mahoro kandi Imana ikwiyereke iteka. Murakoze. Uwo ni umuvandimwe we wo mu mahanga witwa Namwemeje Jean Baptiste, ariko nk'uko bavuze ko Turatone afite abana bavuze sinongera kubasubiramo, ariko hari n'abo yareraga ku ruhande, hari abana bamufite yigeze kurera kuri ubu ngubu, ariko hari uwo umwe nawe ntawahari, bari mu mahanga kugira ngo nawe dushyireho ubuhamya bwe kugira ngo bigendere rimwe, noneho abaza gufata mikoro hano baje kuyifata nyuma yo guhana. Kuba atamuzi yitwa Nshimiyimana Joseph. Muraho neza, baje kubasuhuza mwese. Uyu munsi rero ntabwo biba byoroshye kugira ngo umuntu abone icyo avuga kubera wari umunsi w'akababaro, ariko nari nasabye ko nagira icyo mvuga nk'abana barezwe tukareba na Staratoni bifuje. Ndibuka igihe Sabirera apfa ubwo yari mushiki wari we mama wanjye, niyo aturekituye araturira aduha byose byarashobora kuduha. Sinabashije kuboneka kuri uyu munsi kuko namenye inkuru ya kwa ndi mu rugendo yageze muri Kenya nsubiye aho nsanzwe mba. Ntibyari kunkundira ko mbitabarwa kugira ngo uyu munsi mbashe kubana namwe, ariko inkuru narayimenye ngira urugendo rubi kubera ari inkuru y'akababaro ibabaye cyane. Mu by'ukuri
ntabyo sibyo mvuga cyane kuko abenshi abandi abari batuzi tukiba kwa Straton na Straton bazwi ko twari tubanye Straton yatubereye umubyeyi atuma murawe ngo adufata ibitandukanye n'uko yafataga abana twari nk'abana be bakuru aradufasha araturera haba mu burere busanzwe haba mu mashuri ntacyo atakoze yatubereye umubyeyi mwiza mu by'ukuri birababaje cyane kuko ntabwo igihe cyari cyakageze cyo kugira ngo agende ariko ndibaza ko uko biri kose hari byinshi yakoze imana izamuhembera kandi sinshidikanya ko atagiye aheza kuko imirimo ye imana izayireba izayireba mu by'ukuri twabaye iwe adufata neza dufata nk'abana be ndibuka ukuntu yajyaga ajyana ku ishuri yarafite akamoto k'akavesipa twakundaga kujyaho akambwira ati fata mu nda cyane tugende buri gihe iyo bagafite umwanya niwe yijyaniraga ku ishuri tukagenda twageraho n'aho asize abantu twigana bakambwira bati ufite papa wawe ugukunda kuko bari batwaye papa wanjye ufite papa wawe ugukunda ati buriya akakwizanira akagusiga aha ngaha cyari ibintu byinshi byiza agiye ankorera nibyo twagiye tuganira inama agiye ampa zikimfasha n'ubungubu mu buzima ndimo kugeza ubwo nanjye ntagiye kuba umugabo nkayagenda rimwe na bimwe mbyubakira ku byo yagiye ampa ku byo yagiye amfasha no ku mpanuro twagiye tubana mu by'ukuri yatumeze neza kugeza ubwo n'akana nawe arwaye aramurwaza baramurwaza kugeza igihe atabarukiye nawe aritahira ariko nibuka ko ari urupfu rwamukomerekeje cyane byaramubabaje cyane haba na famiye n'umudamu we nawe birababaza cyane kuko badufataga nk'abana twari nk'abana mu rugo ariko n'ubuzima ni ku isi imeze abantu baragenda abandi bagasigara uko biri kose nibaza ko yagiye aheza kuko niba ari imirimo myiza yayikoze nagira ngo nkomeze bona abasigaye nkomeze umumama asize bazakomeza kuba umumama n'abavandimwe bazakomeza kuba abavandimwe banjye mu by'ukuri imana ikomeze kumwiyoboka ridashira kandi natwe abasigaye dukomeze nagira ngo umwisabire nagerayo aze kudusuhuriza basanze uko yaza kuba ari kumwe kwa jambo adamukirize cyane kana amudamukirize igihe nikigera natwe tuzaza tubasanga murakoze mukomeze kwihangana haba mu buzima bwe bwo kurwara cyangwa no mu buzima bwe busanzwe bagiye muba hafi yacu kandi sinavuga yuko binagarukiye hano ubundi turacyabakeneye tubakeneye nk'inshuti tubakeneye nk'abavandimwe tubakeneye nk'ababyeyi kubera ko papa agiye mu gihe navuga ko twari tukimukeneye cyane
cyangiye twari dukeneye inama ze ariko na zimwe yagiye aziduha ariko cyangiye twari tumukeneye cyane ariko sinavuga yuko tunahombye ubwo turahombye ariko si cyane kubera ko twagiye icyo yari ashoboye yagerageje kukiduha mu bushobozi bwe bwose yari afite turamushimira ku nama yagiye aduha ndetse zimwe izo dukomeje kandi tuzamubakeho mu buzima bwacu dukomeje imbere ubu rero turamushimira cyane ntacyo tumushinja uko yagerageje kose mu bwitange bwe bwose ntacyo twamushinja kandi buri gihe twabaga turi kumwe ngenda ndabyibuka yakundaga kumbwira ngo muzababaga ibyo ni ijambo rero buri gihe iyo mwibutse numva nakubashyiraho cyane buri gihe ko nakudushikariza ati muzababaga ubwo rero namukuyeho byinshi cyane indangagaciro zimwe yagiye adutoza icya mbere akundaga kutubwira tubwiraga yuko icya mbere tugomba kugenderaho cyane ari urukundo tugashyira hamwe n'umuryango tukatubwira ko mu gihe cyose tuzaba tudashyize hamwe ntacyo tuzageraho ubwo rero iyo ni indangagaciro imwe twamwigiyeho kandi tuzayikomeza kugira ngo dushyire hamwe tugire aho tugera ikindi rero nk'uko nagikomorejeho yabangutuza abagabo yari umuntu ukunda umurimo cyane ndetse akanabidushishikariza ndetse ndibuka yuko no mu minsi ye ya nyuma y'uburwayi wasangaga ikintu cyari kimuhangayikishije cyane yabaga ahangayikishije n'ukuntu tuzamira imbere yacu hazamira ariko tukajya tumukunze tukamubwira ati nk'uko wabidutoje kuva tukiri bato kandi nk'uko watubereye n'icyitegererezo ko twagendaga tubona imikorere ye twaramubwiye ko tuzakomeza ubwo butwari nk'uko yari abitubwiye dukwiye gukunda umurimo ndetse tugafashanya hagati yacu kugira ngo tuzagire aho tugera ikindi nanone nakwibagirwa papa ari inyangamugayo ntabwo ari uko mbivuga yuko atambutse agiye ariko ahantu hose twagiye tuba mbwabutura aho twabaye yari umusaza w'inyanga kuko ndabyiruka hari n'abo twabaga duturanye ahangaha ngo uzabe nka so ugenda nka so ngo rero yadusigiye n'icyo cyitegererezo cy'uko dukwiye kuzaba inyangamugayo ngo rero ntabwo nabona uko mbivuga byinshi ni byinshi cyane kubwo umwanya ni mutoya ariko namubwira ntabwo aho agejeje tuzakomerezaho kandi hamwe no gufatanya no gushyira hamwe n'urukundo indangagaciro yagiye atwigisha inama yaduhaye tuzakomeza dufashanye hamwe kandi namwe turacyabakeneye tubakeneye nk'inshuti tubakeneye nk'abavandimwe ariko cyane cyane tubakeneye nk'abavandimwe tubakeneye nk'ababyeyi kugira ngo yagiye aduha inama ariko namwe turacyabakeneye muri iki gihe no muri leta imwe twinjiramo kugira ngo inama zimwe na zimwe twajya twegera ababyeyi nk'uko nawe yagiye abidukora murakoze rero ndabashimiye kubwo umwanya ntabwo nabirondora ariko ndabashimiye cyane ku bw'ubu bwitange murakoze cyane murakoze tugiye gukurikizaho Claude wamurwaje yamubayeho uburwayi bwe bwose haba ibutaro aho bajyanaga kwivuza mu minsi ya nyuma nayo barabanye kugira ngo nawe aze agire icyo avuga banze ko
ndabashimira ubwitange n'urukundo mwatugaragarije bitari uyu munsi kuva igihe namenyeye ubwenge asanzwe dufite abantu batwitaho mu rugo uhereye ku babyeyi yaba ababyeyi bwite bo mu rugo yaba abavandimwe b'ababyeyi bacu nabo ubona ababyeyi bacu bagiye batuba hafi nk'uko babivuze rero ahakuze mvuze hari umuntu ugikunda hari umuntu ukitaho kuri buri kimwe nta kintu yigeze akwima yari ashoboye ntacyo namushinja urugendo rw'amashuri nubwo nari muri kure ariko yageragezaga kumurikirana akaza akareba uko meze ndabimushimira nyuma rero muri 2015 harangira bifata 16 atangira kugenda agira udukrize tw'umubiri ariko tukagira ngo ni ibisanzwe kugira ngo bizashira nyuma nko mu kwezi kwa 5 turimo kurangira nibwo yaje kugira ikibazo cy'uburwayi 2016 aza gusanga nyine afite uburwayi azabana ubuzima bwe yari ashigaje nagerageje kumuba hafi rero ubuzima bwe bw'uburwayi no mu rugo bamfasha n'imiryango imfasha kuko ntabwo nari njyenyine ntabwo nari kubishobora ndashimira rero buri umwe wese watubaye hafi yaba yari ahagana n'abandi badahari ko mwatubaye hafi ni nacyo kintu tujya gutaha mu cyumweru cyabanjirije urupfu rwe yambwiye ati ni ukuri ndashima abantu mu gihe hasa n'ahafunze abantu batabona uko baza ariko abantu bariyanja bakidepurasa bakagera ahangaha arambwiye ngo nzabashimire muri rusange nk'umuryango abavandimwe inshuti bagiye bamuvugisha ntabwo ndobanura abo bakoranye baramubaye hafi baramusuye abavandimwe baramusuye hari n'abandi njyewe ntari nzi ariko bakambwira ati uno twarabanye aha n'aha ngaha uno twarakoranye aha n'aha ngaha ambwira ati ntituzibagirwe kubashimira sinzi nimba yari yarabyumvishemo cyangwa yarumvaga urugendo rwe rujya kugana ku musozo gusa yarambwiye ngo nzabashimire abari aha ngaha abatari aha ngaha abadufashije mu buzima bwose ntabwo navuga mu gihe cy'uburwayi kuko na mbere yaho umuntu akenera abavandimwe akenera inshuti akenera imiryango akenera ababyeyi rero namushimiye abantu nk'uko yari yabinsabye muri rusange ubwo rero tugarutse ubwo muri 2016 nibwo yaje gusanga arwaye ariko aba umuntu ukomeye aba umuntu ufite kuraje aba umuntu ugerageza nyine kurwana aharanira kwishakamo imbaraga ubwo twagiye muri Faisali twahamaze hafi ibyumweru 3 birenga n'iminsi mikeya tuvayo bamubwira ko azajya ajya kwita kwisuzumisha ibitaro turabyakira ibitaro twakoranaga ingendo nyinshi numvaga ngiye kurya atagenda njyenyine nyuma nibwo yambwiye ati ntabwo twajya dufata buri kwezi urugendo rw'iminsi 3 nawe ufite ibindi ushaka kujyamo mbanza kumwangira ariko nyuma nyine arakombeka ubona kuko afite imbaraga zibishoboye kuri rya shaka kuri bwa burwayi kumva atahiranwa n'uburwayi aravuga ati nzajya yishoboye yarabishoboye rero atuma gukurikirana neza amabwiriza y'abaganga atuma gukurikirana rero tukabona icyizere cy'ubuzima rero mu mpera z'umwaka wa 2020 ubwo haje kuza n'ikibazo avuye kwa muganga ntabwo nari mpari nanjye nari nagiye gusura imiryango gusa turavugana ambwira ko atameze neza kugira ngo wenda ni ukunanirwa by'urugendo ubwo navuyeyo ngeze mu rugo ambwira ko yumva arwaye ndavuga ati se tutagiye kwa muganga arambwira ati kwa muganga nari kujyayo ariko numvaga ari ibintu bidakomeye ari gripe barimo baranyitaho wenda biraza koroha umunsi ukurikiyeho ubwo haje kuzamo ikibazo nyine tujya kwa muganga tugeze kwa muganga wa mu bitaro ahubwo turahaba tuhavuye tujya CHK tuva CHK dusubira aho n'ubundi twari twabanje
nyuma yaho kuri 15 baradusezera zo kwa mbere ubwo nyine nicyo cyumwe Imana yarayimuhaye ngo azadusezere azabane natwe akanya gatoya ngo yaraje turabane icyumweru gusa muri icyo cyumweru iminsi itatu ya mbere wabonaga ko hari icyizere cy'ubuzima arimo aragaruka mu buzima gusa nyuma yaho haje kuzamo ikindi kibazo atangira kwanga kurya akatubwira ko arimo aribwa mu nda y'Imana nta kintu ashaka kurya nagerageza uko dushoboye umunsi wa mbere umunsi wa kabiri tubonye byanze turavuga ati umuntu utabasha kugira ikintu afata twebwe nta kintu twamwitaho ntacyo twashobora no kumukiriza abaganga rero ava mu rugo nk'ibisanzwe dufite icyizere ko wenda nubwo ajya aremba wenda azagaruka mu rugo kugera kwa muganga kuwa kane kuwa gatanu kuwa kane njyewe sinamubona kuwa gatanu bajyayo nabwo ntibamubona kuwa gatandatu rero ni nk'umubyeyi wanjye yagiyeyo undi muvandimwe bagiye kumusura barahagera batubwira ko atameze neza ariko nyine abaganga ngo barimo barabaha icyizere ko ikibazo afite kidakomeye nibigenda neza ashobora kuzagaruka mu rugo vuba gusa nyine abantu twibwira ibitandukanye n'ibyo Imana ishaka ngo umunsi w'Imana wari wegereje babayeho baraduhumuriza batubwira ko nyine biza kugenda neza bukeye ku cyumweru rero nibwo imvura y'agahinda yatugezeho tubwira ko yashize n'umwuka tubwira ko bitakunze ko nyine dukomezanye ku giti cyanjye numvise mbabaye gusa mu minsi ya nyuma twari twabashije kuganira mu ntege nkeya gusa ntabwo nari nakabashije kumushimira nk'uko bikwiriye nari nkimushyiramo imbaraga mbwira ati tuzakira gusa umugambi w'Imana wo wari uhabanye n'imitekerereze yanjye nubwo ntabonye akanya ko kumushimira gusa ndakeka ahari arimo aratwumva akanya ndamushimiye mbikwiye mu ndiba z'umutima kuko uko yagiye abana natwe aratweze aradukuza yagiye atwitaho mu bushobozi bwe nta kintu twakeneye twigeze tubura ndabimushimira ndashimira imiryango ababyeyi abavandimwe inshuti yaba iza hafi n'iziri kure babanye natwe yaba abo twavuganaga kubera impamvu z'ingendo yaba badusuye ndongera mbashimire nk'uko yari yarabinsabye kandi mwizeza ko urugendo yari yaratangiye rwo kudutoza kuba abakozi kugira urukundo kunga ubumwe no guharanira iterambere rya rusange atari ku giti cyacu tuzabikurikiza nakoze rero mwebwe mwabanye natwe kuva mu rugendo rwe kugeza magingo aya ngaya kandi tuzaguma kubashimira nk'ababyeyi tuzaguma kubakenera nk'abavandimwe tuzaguma kubakenera nk'imiryango natwe ntabwo tuzabananira turacyakeneye inama turacyakeneye inyunganizi nizeye ko muzatuba hafi imana ibahumuriza kuva rwose murakoze Claude agerageje kuturamburira inkuru yagenze mu mutwari nanjye ndamushimira Claude ni umuntu w'umugabo yakoze igikorwa cyiza ndamushimira turakurikizaho umufasha we nawe agire icyo atubwira kuri uyu munsi Abafatimwe babyo bahafi bamushikiriye
wambereye byose ntabwo nawe uko nabikora ndabashimiye mbashimira papa w'abana kuko yambereye byose ntabwo nawe nabona uko namuvuga kutama mu busobanuro yambereye byose namwifataga nko k'umwana ariko we akanyegera akanjyaha akanyereka inzira ngomba kunyuramo mu rugo twari twubakanye akanyobora akanjyama akanyereka uko ngomba kubigenza nanjye nkamwumvira umuco wacu bari barantuje mbaca bugufi yamamwumvira ukabigenza mu mugezi ni ukuvuga byinshi rero kuri uyu papa w'abana nanjye igihe nari nkimukingiye hari ibintu byinshi twari tugezeho twagombaga gufatanya yaba ari mu migisha y'abana yaduhaye byaratugoye cyane ariko imana iradufasha kugeza aho bagera aha ngaha ndamushimiye aho ari ntabwo rero nabona uko nabivuga mvuga ngo uko ni uko imana yabishimye tuba dukomeje agisha urugendo tugafatanya ibyiza imana yaduhaye ariko ntabwo byemeye ntabwo byemeye nuko kuko imana ibishimye ndabashimiye ntabwo navuga byinshi cyane ariko ndashimira umuryango wacu wa hafi ndashimira abavandimwe bakomeje kutuba hafi yaba urwanyi kuri hagitangira batubaye hafi nabo ndabashimiye cyane abo bagiye bakorana hirya no hino abaturage batwitayeho ni ukuri yari umuntu usabana yari umuntu wumvikana na buri wese nanjye ndamushimiye ni ukuri ntabwo mvuga byinshi cyane ngiye kumuvugaho byinshi cyane ntabwo nabona uko mbigenza kuko nanjye ubwanjye byarantunguye mbonye ukuntu ameze rwose byarantunguye nk'uko nabikekaga ariko ibyo byari ibanga ry'imana imana iraha umugisha murakoze ngerageze kwihangana ni ukwihangana ntibyoroshye ariko kwihangana nk'uko babivuze baba bakoranye baba babanye umusaza mugenzi we witwa Tarusisi nawe yifuza kugira icyo avuga umwanya ni uwo mwiriwe muri aho kandi nongeye kwizihiza umunsi nk'uyu kwihanganira kwihangana mbese ku muntu mwagiye mubana umugabo w'iwacu umugabo duturanye kimisange ariko icyo nibuka cyane kuri mugabo mu minsi ye y'uburwayi bwe atangiye kurwara mu gihe yarageze ku gice cya Faisal ubwo navaga gusenga ari mu gitondo ngiye ndashimira imana ko
imana ikiye uyu musaza neza yamuhaye itwari ntari nabona warahuye arambwira ati ndarwaye ndashaka kuzajya ibitaro navaga gusenga mu gitondo ndamubwira ndikumva hari hashize nk'imyaka ibiri kuko imana yagiye imukomeza imwambika n'imbaraga kuko nyuma yaho twagiye tujyana na za Bugesera tugiye gushaka amatungo twagiye tugendana kenshi nakomeje kugenda meze nk'umuntu umwiyumvamo cyane kuko yari umwe wacu ari inshuti yanjye duturanye ariko nkajya ngenda nkomeza kugira umuzigo w'uburwayi bwe uburwayi bwe rero bwambanye ikibazo cyane kubera ko njye numvaga ngomba gusenga kandi imana ikamfasha ubwo burwayi bwe bukajya bugenda bugabanuka kuko n'ubundi naho yari ari mu bitaro aho yabaga yagiye hose nakomezaga kugenda njyayo cyangwa se navugana n'abana be aho babaga bamuriho njye numvaga afite umutwaro wo kumusengera kugira ngo imana imukize amagambo nakagombye kuvuga ni menshi ariko ndashimira imana ko ari waho nk'aho za butaba yajyaga ajya hari igihe nasengaga cyangwa se apfa Faisal ndibuka nari ndi kumwe n'umufasha we ndabwanira humura dufite imana yumva gusenga turasenga umutware wawe nubwo wabaye rwose ariko imana izamwambika imbaraga zo kuzajya arwara mu butwari bwo gukomera yaraje mu rugo wajya umudamu we turasenga hanyuma imana yagiye ibigenza neza nyine ikamufasha koroherwa n'ububabare ntibumubabaze cyane icyo ntabwo wabura kugishima imana ariko ijambo rya mbere mpagurukanye hano kuko n'ubundi nari namusuye i Nyamirambo nagiye ndamureba turavugana na mushiki we yarahari yarahansanze ariko kubera ko imana ifite aho igeza mu kuduhishurira njya ku ruhande ndagenda hariya ku bitaro ndasenga ndazabwira abana numva rero uko njyewe numva bimeze uyu musaza azava hano azabanza atahe asubire mu rugo ubwo rero nyuma yo kugaruka namara kugera mu rugo nyuma yo kugaruka mu rugo uko bizagenda ntabwo munsi ijambo mpagurukanye rero ni ryo kuvuga ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami ibyo ni igitabo cy'ibyahishuwe ni ibice 14 ni umurongo usomye uhereye ku murongo wa gatatu w'icyo gice ngo kugira ngo bagende baruhuke imiriho n'imihari kandi kugira ngo bazagende guhabwa ingororano z'ibyo bazaba barakoreye ubwo rero icyo ndi kubona mu magambo nabonye ni ukuvuga ngo twese nubwo turi mu rugendo ndashimira imana ko imana imufashije gusoza urugendo rwe neza kuko iyo bigezemo hagati ubwo nari maze gusenga kuko bibiliya ivuga ngo umuntu wese ajye abanza yikiranure mu rwego rw'urugendo rw'ubugingo ngo ajye abanza yikiranure n'uwo baba bafitanye ikibazo nahagurutse iwanjye ijwi ry'umutima ribimbiye ndagenda fata siratoni ndamubwira nti rero ndikumva ngize imbaraga nziza hano iwawe kugira ngo niba hari ikibazo tukiganire n'umudamu wawe twicara muri sari we n'umudamu we mpamara umwanya munini ndashaka guhamya neza yuko iyo umuntu mu rwandiko rwa Yakobo yicujije ibyaha bye ko dutunzwe nambabarira imana iratubabarira ikaduhanaguraho ibyaha byose n'ibicumuro ndatekereza ko uwo munsi kandi ndabihamya ndashidikanya n'umugore we nguriya icyo gihe ni ukuvuga ngo babisubiramo kuvana mu butoya bwabo ngiye kubona ngo n'umugabo arakeye bose nabasize ari amahoro bahanahanye imbabazi ubwo nibwo mwumva byagenze neza muri njyewe ndataha ntekereza yuko umugabo twaje gushyingura imana yamubabariye kugira ngo tuzabane aho umwami wacu yagiye kudutegurira kuko yavuze ngo ntabwo azadusiga icyo yifuza ni uko twazabana nawe mu gihugu cyo mu ijuru nkurikije ubuhamya bwe bw'ukuntu nagiye mbana nawe mu myaka twagiye tumarana n'abandi bagabo b'iwacu batabashije kugera hano uko nagiye ngendana nawe uko nagiye ngendana nawe sifite ikintu namushinja ntacyo nzi njyewe ntacyo namwumvanye ntacyo numvise ku bagabo bantanze kumumenya njyewe namumenye nyuma ariko mumenye nyuma menye ko ari uw'iwacu mukunda kurushaho ubwo rero muri uko nguko nagiye mbana nawe aho mariye
kumu Kristo nagize umutwaro wo kumusengera mu babare yari afite nifuzaga ko Imana yamukiza ariko kubera ko iwacu atari aha ngaha n'ubundi ndashimira Imana ko yamutwaye neza kandi nta mwenda w'ibyaha ndi kumubaraho umuntu wese waba yumva hari ikintu cy'umwenda yaba amufitiye yazegera umuryango umuryango turahari tukazakireba tukazaba twakimusubiza kugira ngo umusaza wacu uko nifuje ko yabohoka n'ijuru nizeye ko ryamubohoye waba yumva yundi agifite ikibazo ni ukuri kose twazakorana nk'umuryango kugira ngo umusaza wacu azagende yicare aho twari tumaze iminsi tumutegurira kuzajya ku Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ihabwe icyubahiro murakoze mwese mu izina rya Yesu amen. Yarakoze saza Tarcisse arakoze dukurikijeho umuntu umwe tugahita twumva ijambo ryuhagarariye umuryango tugakurikizaho umubyeyi witwa Yosefa ngo aze kiri cyatubwiye. Umwe mu bo bakoranye na nyakwigendera. Murakoze. Shuti bavandimwe, ntabwo byoroshye kugira ngo umuntu agire icyo avuga ku munsi nk'uyu nguyu, cyane cyane nyuma yo kuba umuntu akurikiye amagambo yavugiwe hano kuva aho twahagereye. Gestratoni, twatangiranye akazi mu kwa 1994 turakorana kugeza mu kwezi kwa gatanu 2017 atangira pansiyo. Ndakeka ko mu bantu benshi hari bavugananye nawe igihe kinini nanjye n'abandimo kuko umuntu ukorana nawe iminsi itanu buri cyumweru mukarangiza umwaka mugafata ibiri mugafata itatu mukagera icumi mukagera hafi 20 kiba ari igihe kinini. Stratoni ndamuvuga nk'umuntu twakoranye ariko nka ntamuvuga nk'inshuti yanjye ku kazi bajyaga batuvugiraho ngo njye nawe turi abanyesave ngo turi abanyabutare ntawadushobora ngo niyo mpamvu usanga buri gihe duhora dufite utuntu dushyashya two gushakisha two gukora buri gihe ugasanga batuvugiraho. Ariko Stratoni reka muvuge ku bintu nka bine abandi babivuze ariko ntabwo nabura kubisubiramo. Mu rwego rw'akazi Stratoni yari umuntu ukunda akazi ke, umuntu udashobora gukererwa ku kazi, umuntu ushaka ko buri gihe umurimo we uba unoze kandi yifuze no kubona harimo undi wangiza inshingano ze ntazikore neza. Kuri icyo kintu, kuri iyo ngingo yaratwigishije twamwigiyeho byinshi. Yagendaga naho akora akazi muratekereza umuntu bavuze amashuri ye yize bajyaga bashinga resepusiyo ya FAO igihe nta muntu wari akamenya kwakira abantu batandukanye bo mu nzego zitandukanye abakomeye aboroheje mu ndimi ziciriritse ariko akamenya uko buri muntu amushyira mu murongo we. Yakundaga akazi rikaba ari isomo rikomeye tugomba kumwigiraho. Yakundaga umurimo unoze, gukora ni kimwe no kunoza ibyo ukora ni ikindi. Yakundaga umurimo unoze, twamwigiyeho gukunda umurimo unoze kandi ndibwira yuko isomo yadusigiye tuzagumya kuryubahiriza. Stratoni ikindi ndi ngingo mvuga yagiraga igitsure ariko akagira igitsure kishaka kubaka, gishaka ko ibintu bitungana, gishaka ko umuntu atazabimbwa nk'uko abana babivuze. Ibyo ni isomo naryo twamwigiyeho kandi ibona naryo ryagiye ridufasha. Stratoni yari inyangamugayo babivuze. Ariko reka mbisubire, mwabonye ahantu mbanana n'umuntu imyaka irenga 17-18 utarumva hari umuntu uvuga ngo yanyanguye namugurije ntiyanyishyuye yavuga yakoze ibi n'ibi n'ibi? Reka da, yari inyangamugayo. Stratoni yari afite impano y'ubujyanama, impano y'ubujyanama ngewe by'umwihariko nyine wa mugani nk'abanyabutare twajyaga tugira akanyejenda kacu. Ariko Stratoni yari azi kujya inama kandi akayikugira inama asa n'useka ariko ikaba ari inama ikomeye. Njya kubaha ubuhamya bumwe bw'akantu yankoreye. Rimwe mfite umubyara wanjye ubu ari
ari hanze niho akorera yarangiza gutya abona buse yo kujya kwiga mu Bushinwa umuntu wari wamwemereye itike haciye haba iminsi aramutura ngo nta tike kimuhaye kandi buruse yayibonye noneho twari tugihemberwa kuri za sheke nicaye ahantu nicaye ahantu mfite sheke ndimo nibaza nkore iki ayo mafaranga nyafate nyahe uriya mwana ajye kwiga mwihorera muri ubuzima siratone mpinguka imbere yaramaza ate ko umuntu ufite ibibazo Yosefa ntindabifite nta mwana wabonye buruse yo kujya kwiga wari wamwemereye ko zamugurira tike y'indege yamuhakaniye nkore iki reba iyi sheke naguze igisubizo yarambwiye ati urabizi ngenda ufate iyo sheke amafaranga ya rutire yose uko yakabaye uyamuhe agenda agura tike ajye gushaka ubuzima ati kubera yuko ayo mafaranga ushobora no kuyarutira ukayata agataka ati kandi ubuzima bwanyu bwakomeza ati washobora no kuyakwiba kandi ubuzima bwakomeza Imana ishimwe kuko yakoresheje sitaratoni kuri uwo mwana naragiye ndayarutira yose ndayamuhereza agura tike ajya kwiga mu Bushinwa uba afite PhD arakorera muri Korea y'Epfo aho nashaka kuvuga inama y'ibijyana ako ni kamwe ndajya gakunda kutubwira mu nama ze ngo ugomba gukora ukemera kunywa amazi utegura kuzanywa amata ndabona abana bagize gutya barabizi icyo kintu yakundaga kukivuga ikindi yari afite impano yo guteganya kuvuga tese ejo bizagenda bite ejo tuzabaho gute ukabona iryo shaka rifite byo guteganya yiteganyiriza ateganyiriza n'umuryango umva yegera ko abana iryo shuri baryize ndabakangurira ko izo mpano zose guharanira kuzigeraho icyanyuma yenda navuga Straton yari afite sense de responsabilité iri hejuru cyane haba mu kazi yego haba no ku muryango no ku bantu batandukanye njya mwibukira ukuntu yarwaje umubyeyi we mama buri weekend akaba yagiye kumureba atari we mukuru atari nawe muvandimwe wenyine bafite ariko ukuntu yabyitwayemo kugeza aherekeje umubyeyi byatubereye isomo rikomeye byatubereye icyigisho iyo sense de responsabilité ntabwo ikigirwa n'abantu benshi yenda navuga byinshi ariko nongereho ngo Stratoni Imana imuhamagaye mu gihe yabonaga ko gikwiriye buriya yaribonye ko ashoje misiyo yari yaramuhaye nakongeraho mvuga nti Imana nimwakire aruhukire mu mahoro kuko ibyo yari ategetswe gukora byose yarabikoze Imana imwiyereka iteka yarakoze umubyeyi Yosefa agerageje kutubwira muri make buriya twe tubyumva twabyumvise kandi abo asize tuzagerageza kubikurikiza no kugera ku bindi yateganyaga kuzageraho ndabashimiye rero uyu mwanya tugezemo ni umwanya yo guha ijambo kuri uwo muryango akatugezaho amenyo yacu ni umusizi ya mbere ufite asadirimu
Sabina yitabye Imana abana babiri afite inzu y'umwe idiri y'abaka Titratundi yakoze ko ushoboye ibyo ugenda yabyishyura inzu ya serivisi ifite agakatu ubundu iyo ubyishyuye ibyo umusirimu kuko yavuga ati hano hari amafaranga nayo reka mukate iyo nzu rwose ni uko wenda zurageze yenda ngo ugende usibye imwe ariko igice cyose tatu yeretse ubusabe nk'ibyo n'abantu bavuze niba zisigaye zifite ibintu byo kuvuga tutari ubuvuzi pe urebye aho agiye akora hose unavuze ko ushaka gukoreraga hari ibikorwa yamaze kugeraho yarafungutse cyane maze rero mu burwayi bwo kuko twabwaga byinshi nta muntu ushobora n'umwe atabona ibyo mu muntu we ari ubuzima busanzwe yamaze kubona imana burya twese turagenda ntuzi umunsi niyo mpamvu uyu nguyu nk'uko uri buterese yabuze buri wese bishobotse yagarabika imana kuba ejo igihe ari nk'ababizi akora ubwo butatsi bw'uburwayi bwe ubwo yabaye nk'ibyiza byekana kuri fayisari harwaye ndetse n'uko tuzabona neza rwose no gusura turabona ko buri kumuti ntazabona ariko umunsi uri utaragera hanyuma nawe ahabwira iwe kumenyekana w'umukinnyi iyo ari butaro kuri tujyanayo n'umwana ku rundi kugira ngo rwose kandi ikintu kiyagiranye kirakomeye cyane niyo baba baragamye ko ishobora kwiruka yari kwigumya cyane yakoze byinshi kandi byiza turashidikanya ko ijuru yari ikoreye kuko hano ku isi hose mbuze n'abana yari izuba yabaye yose wibona n'abadusenge bariya nta bushobozi bwo guhambaye ariko nabwo yari izi abana ari abana be n'abana b'abavandimwe kandi ibikorwa byavuze ko ari kure kizi mbonyabonye ariko reka tutari gutinda ese n'ubwira ariko kuvuga ngo arodiye bano turatumye turacyane tuze kimwe kibabona utakitubwiye rwose nk'uko yeze ko yabuze yakorewe umwana w'umurimo uwakata ubundi yewe yereka ariko umuntu akata ubundi ikintu kiyumvishe ntuzabageze nk'uko siporo bigirira ikibazo muzajya cyose uzajya gutatubwira hatanzwe ubuhobe bwinshi kandi bwiza nabwo ntangira ngo uwabuze saturi ubwana nabwe ashaka abyara bari n'abantu umunsi wo kwiga ntabwo ariko tugendereye kuko n'ibiti biba bitwemerera kuko ukuntu yabanye n'abantu ku mwana iguze hari imbere y'ubuturo hari yasiga atuye usanga agatura n'abantu bose iyo bitoro bisanzwe hari ku buzima ariko tutajya kubimeze kuko twatuye n'umwanzi tutareba tumutwe kwitaho nta kundi bigenda nongere nshimire abantu bose batabaye hari uri gusaje kudamu n'abana be hari uri kubyo uzageze uri mashini cyane ariko hari umwana ukoze igikorwa gikomeye cyane twateye nk'umuryango tuvuge ko yasohokerwa n'umwana ukiri mu mubyeyi we ari mu mpano yarirushaho twabyo kuri umuryango uyu mwana niwucura uzashyirwa se ku muryango umugeneye impano inyana ndetse ibindi byo byiza inyana zashyira n'imushyira ndakoresha uyu nguyu cyane nawe ukoze sitatire mu rwego rwe rwose yo kubera kurode abantu bakora rwose n'abantu beza bose bari kugira ngo ni bose bishyize bavuga ngo ujye ku giti cyane giti cyane yaba intama yaba iki iyo ugenda kugira impano ikintu cy'uko ibibazo by'umubyeyi wawe ku giti cyane
reka rero ndenshima ariko navuga ngo bidasanzwe ubundi bita by'imana hari ikiriyo ntibuva mu rugo ntabwo iyo gutara barenze icumi urugo umusigisi nkingiye ugiye gusura urabuyagaye iki kibazo ndavuga ngo tube tubuze ngo ikintu tujye tugikuye pariseruma by'agateganyo iyo bigenda neza twicaye tukunze iwa ariko n'ubundi n'ahandi tuvuga tumwumva nyiri rwose murakoze dushimira imana ko rwose uyu munsi mwiza ntibagiye nuko washyize padiri egizande kuko ejo hashize ubwo yakora ibyo byose atuye hagati y'undi muntu umwe ntakingi wa mwana rwose ubu padiri afite da nibwo mu byumba ntibiri gusohoka turamubura pe ubu turamubura n'umujyi rwose egizande irakuri cyane ariko nyine ugize uruhare ku bintu bose bakuri cyane kuko umuntu ugize ubwerekeza nko twakira umusaza ejo biratuboye cyane ntabwo nyine kuko tubigenza bidasanzwe bikorwa kenshi na bisanzwe uyu munsi mbashimire rwose kuko nta kintu gihari rwose turi kuri pariseroma urabona ko yagiye asura umugore we asura abana be hari n'ibintu bidasubiremo ngo ni mu muryango umuryango ubakunda icyo ari cyo cyose uzajya umutubwira mbwira abana murabona ushobora kuba bwiza ntuzagure nyoko rwose ntuzamugure uzamere abana beza ujye mujye inama ibintu byose ujye mujye inama ntakunze mbere abana bitaro bisa n'imyenda y'abasaza itaro bose rwose uzamere mbere abana beza mu buzima bw'ati nari nk'umwana imbere sitatuye akaba nk'ihamu mbere ngo ikiguru yamusubitse kuri ubu kubabona akumva namwe tubasabye rwose muzamubwira abana beza ntuzamuvune ntazabategere muzabimare kuko usaba intwari ndembe hazaza kuko iyo ntase yarebaga hanyuma natwe niba mu nyine tuyavuze rero nyine bashimire rwose nshyira n'imana uyu munsi mwiza nta mvura yaguye ubu twarakiriho hariya ko nyine tuzatize imbere kwita amatwiza mu biro ishimire rwose nuko no kwa yozefu ntabwo isave ntabwo uyu ruhushya rw'igihugu rwiguranye ishuri ko ushyira umusaza maze gukira murakoze murakoze umusaza avuze ibintu byiza kugira ngo abwirwa benshi akumare neza icyo kintu asorejeho cy'uko abavandimwe bacu bazuba umubyeyi wabo basigaranye nanjye ntagishimangira mujye mwubaha umubyeyi musigaranye nanjye ntabibasabye rero ndumva iri ni ryo ijambo nyamukuru ryo kubashimira twakabaye dusoza ariko nk'uko hari benshi bashatse kugira ikintu bavuga ariko ntabwo umwanya wadukundiye ariko mutwemerere tunyuzeho akaririmbo kamwe ni umwana umwe wakaririmbye azi ko araza akamuririmbira cyangwa se sinzi uko ubu yabitekereje umuhanzi ni umuhanzi noneho kugira ngo nako akanyuzeho gato ni akaririmbo gatoya yagenewe n'umuhungu arabereye nyirarume witwa Iraguha Emmanuel akaba ari umwana wa mushiki we I'm going to go to the hospital.
nkabonaga mugira inama kugeza akoresha amagambo menshi akomeye nanjye ejo bundi nanjye mbabwira nibyo ntazibagirwa nanjye najyaga akunda kuvuga ngo icyoba ni rimwe ku mugi akabivuga ashyiraho agatoki gati icyoba ni rimwe ku mugi ubwo rero nanjye ibyo narimukuyeho kandi namwigiyeho n'ibindi byinshi murakoze rero nanjye ndabashimiye mugire umunsi mwiza murakoze Thank you.